Mujimu chema kana chenda mna ungu chenda, nibuwa Foster Karebi ya injiri mjisika ya Chirugwanda, hafiti mnyaka chumini munani. Mujimu chema kana chenda mna ungu chana kane, ya unga jina wandi benshi, wajia mchao zaidi zaidi, nyuma yao juu kuchachima za kuwa ulguaninga wazari za APF ngotanyi. Murai mashamba ya Kongo ya hamaze mnyaka saka chumini itanu, alimutuwa FDL. Ubuzima bwaho ngo bwakomeje kuba bubi cyane kuburyo yagezaho yifuza gutaha mu gihugu cye. Yabavugaga se ko intambara zongeye kubaho nari mfite abana. Abo bana nimpfa bazitwa bene nde. Ese bazasigara bazasigarana nande. Ndavuga reka njye mu Rwanda. Mu Rwanda cyunze cyo bazabaho. Kandi bazabona ibibatunga. Ntirwe njya kubishaka mu mirima y'abandi nzakora ibyanjye bibeho kandi abana barye. Umwana we wabucuraye mu isi Rwanda kubera ko yavutse bakigera ku butaka bw'u Rwanda. Maria Uwimana ni umugore we wishimiye intambwe yamaze gutera namusanze mu murima. Undi mu nzu rwose igaragara umuturage nk'uwo mu Rwanda ndetse hari benshi nandushije kuba mfite imibereho abongereye mu Rwanda. Umutware wanjye rwose twarubatse nta kibazo twagize twaniteje imbere bikomeye ku buryo tumaze kugura imirimo ibiri ihagije. Mimi mbele dufite igishanga cy'imigende twaguze twatanze inka tubona umurima mu gishanga. Abana bararya neza, abana bafite imibereho myiza, bariga bajya ku mashuri nta kibazo. Umukecuru Mukabumva Melania ni nyina wabo wa Foster Karebya, ariko nawe afite abana babiri b'abahungu baburiye muri ayo mashyamba. Avuga ko itahuka ry'umuhungu wabo baryakiriye neza. Twarishimye ese kubona uwawe atahutse sama hirwe abandi baburiye yo twarabahebye boni baba kiriho niba barapfuye yabitse. Uyu musore ndayambaje aturanye na Foster kuburyo yishimira uburyo babanye neza batamwishisha nk'umuntu wabaga mu mashyamba. Araza turaturana tubanye neza dusabana amazi nta kibazo ukabona nta cyo Foster kandi afite n'abantu ukabona barimo gusabana n'abacu nabaturanye nta kibazo Faustin afite rwose ndumva kibazo Faustin nta kibazo afite mu baturage kandi umuturage umuvuga nabi. Ubu Faustin aricuze igihe kinini yataye mu mashyamba ya Kongo akaba hamagarira abandi basigaye gutaha bakava muri ayo mashyamba batarayagwamo. Avuga ko ashingiye gushozi bafite nta kibazageraho ndetse ngo nta n'impamvu bafite yatuma bakomeza kuba muri ayo mashyamba. Kwizera Bosco, Televiziyo Rwanda, mu karere ka Gicumbi.